Ariko se ko wanyanze we? Ntabwo nakwanga sha, se nakwanga ngakunda? Baby, none se umeze ute? Bimeze neza. Ko watakaje kweri? Nakakaje. Wamuhagaritse mu muhanda amasaha. Imana nigutera iteka, buriya ngo uzateka ifiriti mu mibyizi, niko abakene bagira Aho ngaho ibyiringiro. Ntawe rwose. Yambajije ngo nta mukobwa ugize, ndamubwira ngo oya, n'ibiki n'ibiki. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Ntubimbwire. Ariko se tujye twumvikana, Nina? Uma urama. Tujye twumvikana. Mva nje niruka niruka. Hamwe n'ibya bindi byanyu byo gukabya. Kwiruka byari bifite ishingiro, ese n'ukeneye kwakira umushyitsi? Nese ko ndora wazi gusura brother nyine, ese hano nta ikintu cyo kunywa gihari mva? Hano se hari aho uhezwa? Sha, cyo kuza nayinkumbuye mu rugo. Kabisa. Nyine ntabwo wari uhari, icyo kunywa twakinywereye hariya mu nzu, ibirahure n'icupa bisigarayo, hanyuma tuza gufata akayaga hano ku muhanda. Subise. Hano Ko ku mba ndi ibaraza. mu kazi, basi mbwira nyine ibintu mpamagariye mpita. Aha ni kwa musaza wawe, nta kibazo. Aya afite n'ubwisanzure. Ako ngaro nkumva ngo birihutirwa erere, mana yanjye, aburashi, mana yanjye, ibintu nzabigukora, nzabikwishyura. Nina, Nina, ngenzi ko naguhamagariye impamvu yumvikana. Basi mbwira. Nanjye ndagira ngo uganire na mugenzi wanjye. Yambwiye ngo umunsi nze kumusura, kandi ngo afite na mushiki we nshobora gusaba n'ubushuti tugakunda. Ndetse urabona hari ikintu waba uri kungayaho nyabura ngo ngikosore, ariko ngewe ibyo bambwiye nabonye ari ukuri. Bro, ntabwo wabinkora, wamubwiye ibiki n'ibiki ubwo? Umva, amubwiye ibintu bitatu, wenda we hari ibyo aza kwibonera bindi by'inyongera. Y'inyongera. Mubwiye ko witonda, mubwira ko Aritonda. uzi ubwenge. Noneho ibintu bitatu avuze nawe uri kubona ari byo? Ndongeraho icya kane. Nawe urabyumva, nabonye ufite n'akanyinya nako kariyongeraho. Ahubwo koranga koranga, nimba ari uko bimeze rwose, koranga. Niba ari ibyo nawe nzongera guseka. Nizere ko ntakubeshye rwose. Byuzuye, byuzuye, birimo birajyamo. Urabona ntakubeshyaga njyewe. Ariko bro. Turi abavandimwe, no mu kazi byose ni ibisanzwe. Nzire ko muri kujokinga nyine tu. Twe ni gutya duhora twimereye, ariko nta nubwo ari joke. Urandambiwe nyine, utangiye kundagira n'umugabo. Why not, Nina, why not? Oya, ntabwo akurambiwe. Ese njye nagize nk'ubwa konsinga? I don't know. Gusa uyu nawe ni mugenzi wanjye, kandi nifuzaga ko rwose twaguma hamwe mu muryango. Ya bro, man, ndi kwica akazi kangenda gusa. Uragiye? Nyine man, ndi kubona ibi izi pasiparumu zarajagaraye, ibyatsi byarameze, basi ejo bundi ndaza kugusura nk'umubyizi. Nubwo ugiye wenda, ariko ubutaha nzagaruka tuganire. Ndakubonye isura, umenye n'izina ryawe, no mu rugo ndahageze, uri ubutaha tuzaganira twenyine. Mwaduhaye ikaze se? None se basi Nina, Nta kibazo. Basi ugenda umuhaye na nimero. Sha bro, ndi kumva n'umutwe uri kundi uramabuye, nza nahagera nirukanka ngo. Akanimero uzakanyuza muri message, ntacyo. Uraza kumwaka akanimero kanjye muri telefone yiwe, ugashyire mu yawe, ubwo uzanyuza muri ka message, bizaca mu mbone biraje nuko bingezeho. Okay, basi nyine. Bakanigendesha. Ntaribi, turabajyama, nta no Okay, ntari bibaye nta no good. kuguherekeza. Akanimero barakamba. Genda, genda. Nta no kuguherekeza. Wamurezi wese mba ari kuramabuye, ubutaha nzakumena gato. Oya, ariko wabuze. Uzasubire sha. Mbese mama, waje ukanywa icyayi? Icyayi? Ejo se tukaba tuganiraho gato, cyangwa se tugifata mu kanya? Tuganire. Tujye tuganire. Okay. Waramutse ute se? Neza. Wowe? Nanjye waramutse neza, nta kibazo. Umva se mubaze rata, buriya Rukundo nta tundi dukobwa ajya akunda kuzana hano ra? Bose se? Kanombe kobwa sha natwe. Natwo? Natwe ubwo yaratomboye nyine, ufite umuceri mwiza witonda ari aho nyine utuje nta. Gusa najyaga mukekera nyine ko ajya azana abantu, ko njya muhamagara kenshi kuri phone nkumva ari kuyivugiraho cyane, ko njya muhamagara kuri phone nkumva ari kuyivugiraho cyane. Buriya nta tundi dukobwa ajya azanira? Natwe ariko ubwo ngubwo wasanga nyine abari mu kazi wenda kamuye kenshi, ibintu nk'ibyo, ariko ntabwo njya mbona shari. Niba ubona haruguru nyine bahurira hanze ya hano, ariko hano ntabwo njya mbabona. Ariko ntabwo tumara igihe kinini, kereka wenda niba yarabikoraga agifite abandi bakozi, ariko njye ntabwo ndabona. Ariko ndi kubona sha bameze neza nyine, ashobora kuba nawe yaratomboye, asigaye akundana n'umuzungu, ntabwo ameze nka cya. Oya, nenshatse kuvuga nyine asigaye akundana n'umuzungu, noneho nawe uzamushyira tu. Ariko ni byiza, ndabyishimiye, ariko nizeye ko uzaguma hano, nanjye nakwikundiye n'ukuri, nakwishimiye. Nta gahunda n'ubundi nari mfite yo gutaha vuba. Bivuze ngo ugiye kuguma hano? Urabona tuzashobokana se? Urabona tuzashobokana? Shaka imbizi nyine tu. Gusa nawe uri akana keza, nkunda abantu bajagaraye. Okay. Ndumva nta kindi. Ariko uzikora ibyo we. Umva, njye nta nubwo nari nabirebye neza. Ntabwo nyine nari nabyitayeho. Urimo uravuga ibiki? Uri kunteranya na chéri wawe? Sinakoze iki nawe? Kandi wowe narakubwiye, wanteranyije na chéri wa mbere aragenda, no uri mu biki wowe? Bose utazankubita se. None se uri mu biki? Njyewe umva, ubundi watumye mbivuga, namubwiye ko rero nta bakobwa ujya uzana, mubwira ukuntu uri umwana mwiza witonda, ariko noneho ibyo bisatsi noneho washyizeho ra. Ariko nyine sha ntabwo uri bubone urangurira akantu. Namubwiye ngo umwana mwiza yambajije ngo nta bakobwa ujya uzana, ndamubwira ngo oya, n'ibiki n'ibiki. Kuzi igenda wowe. Hey, ubutaha muri tuzabona inkuru. Ndetse se chéri? Chéri, mba mvuye ku kazi naniwe, nasebe chéri nawe. N'undi bice byawe. Shana ngewe neza n'umutima. Ibintu birimo ni ibiki? Ndi kuganira Mariya. Wari uri kuganira iseze? Ibisanzwe, twaganiraga ku bisanzwe. Nyine be niko buriya kariya kantu kaba kabayeho, ntacyo, ni ukuganira bisanzwe nyine nk'uko nawe mwaganiraga. Ntagenda ntibigutera ubwoba, biriya ni umuntu wanjye tumenyeranye, sibyo? Nyine nari mbibonye ukundi. Oya, nta kundi nyine, turamenyeranye, nawe umubajije yakubwira, nta kibazo. Okay. None mwaneguriye agaki chéri? Mwaneguriye agaki? Hari icyayi bagiye no guteka nyine. Si ibintu uzi ko ibintu by'icyayi nabyo mbinywa koko? Yumva ko kimwe. Koko Uyu kimwe. munsi urayi bukinywe. Ubwo uraje unyweshe icyayi kandi njye ntajyanywa icyayi. Oya, urakinywa. Nta kibazo nyine. None mwiriwe mute? Twiriwe neza, nta kibazo. Nawe twamenyeranye. Yanganirije mbega nta muntu. Wishimye? Wishimye. Sha nawe byihorera, uwaje kumara irungu. Uzi iyo turi kumwe twenyine? Myorere ntubone ngo aritonda. Ndamugutuye, nimumenyerane uzamubona. Okay, chéri. Kamindura imyenda, ndaje tuganire, sibyo? Okay, nta kibazo. Tugenda njye kukurebera wambara. Okay, ngaho maze chéri, sibyo? Sa nabi. Lover, ukamora imihanda, ugukundane sana. Yeah. Reka inzira yo kwibuka Jacques na Lotte cyane kujya umbana byose bigona. Africa Johnny Rambo, nifuze byo kwitwa kwikina iteka wenda sinisesa we. Gute saa zigera utarahisha kuko urabona abantu batari kurya? Sibasagiye gutaka ibintu ko. None se reba igihe wahereye mu by'ukuri. Rwose ariko si ugatuma akazi kawe nkarangiza. Bwakigira vuba abantu birire rwose, kandi sinzi ngo usigaye wigira. Umbaza akuri ariko ndagukunda. Se none urashaka iki ko ngiye guhisha ko ndakubwira? Banza wumve, hari ikintu nshaka kukubwira. Eguka. Nyine wihangane pe, nari nzi ko uri kunteranya nawe, urabizi ukuntu tubana, ukuntu byagiye bigenda. Nari nzi ko nyine urimo uranteranya. Nta kibazo tu, gusa nyine biriya bintu nakoze ntabwo ari sawa. Si umubebe niba yambajije ariko ukuntu nkamubwira nyine ngo umwana mwiza n'ibiki n'ibiki, wowe ukaza ushaka no kunkubita noneho. Ariko nagusabye imbabazi, umbabarire rwose, sibyo? Chéri, Okay. chéri. Uranshaka? Bisanzwe pe. Mwana yanjye ahe akana kazindanaga hasi. Ngaho. Baby, none se mwaraye mute? Njye naraye ku kazi, sinzi ukuntu mwaraye rwose. Twaraye neza nyine, turamuka neza. Ese baramutse? Njye nanjye nta kibazo, meze neza. Mu kazi byagenze neza? Byagenze neza, nta kibazo. Akisha nari mukumbuye. Cyane. Sha baby, nyine nanjye nari mukumbuye, gusa hari ikintu nifuzaga nyine kukubaza nimba wanyemerera, sibyo? Niba ari keza nyine mbwira, ndumva ndagusubiza. None kubona nari maze iminsi nyine nkora mu majoro, ndabona umwanya wo kubonana tuganire twirirwane nta wari uhari, wanyemereye ukaguma hano nyine nk'igihe kinini? Igihe kinini? Igihe kingana isuku? Niyo rega ryaba ari igihe cyose, hari icyo bitwaye? Nakubera umugore. Bitwaye iki se? Nese ubu ntabwo uri umugore wanjye ubundi? Ese twabona gutyo gusa? Ariko twabanza tugakorera ubukwe. Ubukwe? Ntabwo naba gutyo gusa ngo nze tudakoze ubukwe. Gusa baby, urumva tuzakora ubukwe kandi mama nta kintu turamubwira? Nyine wabanza ukamubwira, tukiyerekana, ubundi tugakora ubukwe. Ibyo bisaba igihe kinini, kandi njye rwose wanashaka ibintu bya vuba Nyine vuba. twakagombye gukora ubukwe nyine, ibyo niko mbyifuza. Cyane, nonese ubukwe burenze kuba njye nawe turi kumwe ni benshi? Ubukwe buragora cyane pe, kandi nyine uri umugore wanjye pe, wareka tukibanira kweri. Okay, ngaho reka ntacyo, tuzabana. Urabyemeye? Eh. Sha ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Baby, nyine ubwo ntacyo, reka. Gusa chéri, kubera iki uri kwanga ko dukora ubukwe kandi ufite amafaranga? Amafaranga ndayafite, ariko ibintu by'ubukwe biragora pe. Ese ubundi ko nibagiwe kukubaza akazi ukora, ubundi ukora akahe kazi? Kazi se? Chérie, humura nzakubwira rwose. Reba imisatsi yo gutuma. Njyewe ndikorera nyine, niyo mpamvu ubona mfite imisatsi mibi, mba nisanzuye nyine. Sawa rero, ubwo ntacyo, reka ndebe nina turebe ko hari icyabonetse dufungure, sibyo? Nta kibazo. Ndaje, nturambirwe. Baby, yaje itungane gacyane, narembeye kureba uko bimeze. Ese ko watinze? Ntabwo natinze, twari tukiri kubitunganya nyine fresh. Wumva ushonje? Inzara irangije. Nanjye reka kubeshya. Ndumva nshonje. Hariho umeze neza. Turaje. Ok, turaje, tugiye kurya. Ben, ngacara hano, biraje bikunanire mbese. Ntananira. Ntabyimve. Ibiryo biryoshye. Bon appétit. Merci. Muryoherwe. Utandukanye. Shabani shamaye gatoya sha sha wabyira ubusambo. Wapi? Ngo kino kinini. Ya, biraryoshye cyane ibi biryo. Ariko urukundo ibyanjye biraribwa nande? Ahubwo bimara. Ibiryo biraryoshye. Biraryoshye, uriya mukobwa azi guteka mbye. Umva, nimugoroba ndagutekera. Yego. Wumva ukuntu biba bitandukanye. Ntegereze nanjye ndabona.